Bene data bakundwa b'umwami Yesu Kristo, mwese abakurikira izi nyigisho tubahaye ikaze mu biganiro bya Saveur Divine. Ibi biganiro mu bitegurirwa n'abavugabutumwa bwiza batandukanye, akaba ari umuhamagaro ugendera ku ijambo ry'Imana byanditse mu gitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 24 umurongo wa 14. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ko ize. Ibi biganiro mubikurikira ku channel ya YouTube yitwa Saveur Divine. Tubifurije kugubwa neza. Imana Data ari nayo So ibaho umugisha. Ndakuramukije nshuti mwene data, wowe udukurikiye udahwema kubana natwe gukurikira Saveur Divine, kugira ngo ijambo ry'Imana rikomeze riduhembure, dukomeze gufashwa turi imbere y'Imana. Ndakwifuriza umugisha w'Imana kandi ukuboko kwiza kw'Imana ya Isiraheli kube kuri wowe iteka ryose. Ni mwene So Mutemungu Jean Pierre kuramutsa. Ndagira ngo dukomereze aho abandi bari bagereje, dushimire bene data batugejejeho ijambo ry'Imana kuva ku munsi wa mbere. Nanjye ndaje kuri uyu munsi wa kane ngo dukomeze gufashanya mu ijambo ry'Imana. Dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cyo kubara, dusome ibice 23 umurongo waho wa 19. Haranditse ngo Imana si umuntu ngo ibeshye, kandi si umwana w'umuntu ngo yicuze. Ibyo yavuze no gukora ntizabikora? Ibyavuye mu kanwa kayo no gusohoza ntizabisohoza? Imana ibahe umugisha. Amasezerano yose nk'uko Imana yatanga yakomejwe n'amaraso y'umwami wacu Yesu. Isi ntibizavaho, ijuru rikavaho, uwizera azabona ayo masezerano. Imana iguhe umugisha. Wibuke ko turi ku ijambo ry'Imana rivuga ngo nta cyica umugambi w'Imana ku muntu wayo. Imana ihimbazwe. Nta cyica umugambi w'Imana ku muntu wayo. Iyo tuvuze ngo nta cyica umugambi, tukavuga imigambi. Imigambi ni iki? Nusoma muri Yeremiya 29:11 uzahasanga ijambo rivuga ngo ereganza ibyo nibwira nzabagirira ni amahoro si ibibi, kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma. Ibyo nibyo bisobanuye umugambi. Imigambi ni ibintu umuntu agutekerezaho, ni ibintu byiza cyangwa bishobora kuba binakomeye ku muntu, ariko ni ibintu umuntu akwibwiraho. Ariko turimo turavuga ku Mana. Ibintu ikwibwiraho nibyo bita imigambi. Ibintu Imana ikwibwiraho byatangiye ryari? Uwiteka abwira Yeremiya mu gice cya mbere, aramubwira ngo erega wowe nakumenye ntarakurema. Imigambi Imana igufiteho yatangiye kera mbere y'uko ubaho, mbere y'uko ababyeyi bawe banabaho. Umutima wawe nutuze, umutima wawe nukomere. Nzi ibyo nibwira nzabagirira. Imigambi yatangiye utarabaho. Nakumenye ntarakurema. Icya kabiri, nakwejeje ukiri urusoro. Urumva umugambi w'Imana ni muremure cyane ku buryo nta mvura, nta zuba, nta bisasu, nta ndwara byakura ikintu Imana yagambiriye kera kuri wowe. Umutima wawe nukomere. Bibiliya ni kwivuze rero. Nari ndimo shimangira kugira ngo umenye umugambi w'Imana ni iki. Ni ibintu Imana ikwibwiraho, kandi ibyo bintu Imana ikwibwiraho byatangiye ryari? Ntabwo ari ibyo muri 24, si byo muri 23, byatangiye kera. Cyakora wowe winjiye mu mugambi w'Imana ryari? Iyo umuntu akiri mu byaha, akiri mu ngeso mbi, agenda mu migambi ye ndetse n'imirimo ya Satani, uhura n'umugambi w'Imana, winjira mu muhanda uri mu mugambi w'Imana igihe winjiye muri Kristo Yesu. Imana iguhe umugisha. Igihe winjiye mu gakiza, Imana ihimbazwe.
hanyuma rero icyo gihe iyo ugumyemo ukagumamo neza niho iri jambo ry'Imana ririmo ribaza abantu bayo, rikabaza ngo mbese Imana ni umuntu ngo ibeshye? Iri jambo ni Balamu warivuze abaza Balaki, yari yamutumye kuva mu bwoko bw'Imana, ubwoko bw'Imana Imana ivanye muri Egiputa n'amaboko akomeye, irabajyanye kandi bajyanye mu gihugu cy'amasezerano. Hanyuma ngo Balaki atanga ibiguzi byinshi kugira ngo Balamu aze kuvuma, kandi koko ngo yaravumaga bikaba. Ariko ndashaka kubabwira ko nta wavuma icyo Imana yavuze kuri wowe. Imana ihimbazwe. Hanyuma ngo Balamu aje kuvuma, Imana ifata imivumo yose iyihinduramo umugisha. Yajya kuvuma ubwoko bw'Imana ngo abuvuge nabi, Imana ikabavuga neza. Yagambirira ikibi kuri bo, Imana agasanga Imana yagambiriye icyiza. Ngo yajya kwitegereza yareba ngo asanga Imana iri hagati muri bo, abona Kristo yicaye hagati muri bo, kandi ngo abona afite amaboko akomeye cyane, ngo abona afite umugambi ukomeye. Ngo arangije abaza Balaki ati mbese Imana ni umuntu ngo ibeshye? Ni nako Bibiliya ivuga, ndatekereza mu Baheburayo haravuga ngo erega niyo tutizera we ahora ari uwo kwizerwa kuko atabasha kwivuguruza. Imana ihimbazwe. Nubwo twe tutizera we ahora ari uwo kwizerwa kuko atabasha kwivuguruza. Icyubahiro kibi cy'Imana. Umutima wawe nukomere. Reka nsoza nkubwirira ijambo rimwe ryonyine rikomeye. Umugambi w'Imana, icyo Imana yakuvuzeho ukirindisha icyo yakubujije. Umwanzi w'umugambi w'Imana ni wowe gusa, nta wundi mwanzi igira. Nusanga Eli n'umuryango we, uzasanga Imana yari yarababwiye ibyo izabakoresha by'ubutambyi, ndetse ngo yarabibavuzeho iteka ryose. Ariko ubwo bakoraga ibyaha bikabije bakayibabaza, yarababwiye ngo nari naravuze ko, ariko none nongeye kuvuga. Ndashaka kukubwira ko umugambi w'Imana kuri wowe wakwicwa nawe ubwawe, ariko nuhagarara ukahagarara mu byo kwizera, nta kizabuza umugambi w'Imana gusohora. Izarinda ku manywa, izakurindana n'ijambo yakubwiye. Gutinda kwabyo ntibivuze ko bitazakoreka. Niba ari ikibazo cy'urubyaro, niba ari ikibazo cyo kurama, niba ari ikibazo cy'amafaranga, niba ari uko ibyo Imana yakubwiye byose izabikora. Note bien, icyo Imana yakubwiye ukirindisha icyo yakubujije. Iyo ikubwiye ngo nzakugirira gutya, ariko nawe urasabwa ibi, hanyuma rero ikirinda umugambi w'Imana ni icyo yakubwiye ngo nawe urasabwa iki. Niba yakubwiye gusenga no kuba maso, niba yakubwiye gukomeza kuyiba hafi no kwezwa, kora ibyo yagusabye, ibindi ubiyiharira. Iby'iminsi n'ibihe si ibyawe, gukora ni ukwayo no gukomera ni ibyayo. Imana irinda ijambo ryayo ibihe n'ibihe kugeza irisohoje. Niko yeretse Yeremiya, iramubwira ngo waroye iki? Ngo naroye inkoni y'umurinzi. Aramubwira ngo uko niko ndinda ijambo ryanjye kugira ngo ndisohoze. Imana ishimwe kwirinda ijambo ryayo kandi karirindana n'uwo yaribwiye. Imana iguha umugisha. Nkwibutse ngo umugambi w'Imana, icyo yakubwiye n'icyo yakugambiriyeho, ujye ubirindisha icyo yakubujije. Icyo yakubujije ukirinde, hanyuma nayo icyo yakubwiye izagisohoza. Imana iguha umugisha, igusohoreze ibyiza byose hatabuzemo na kimwe, mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen.